hari impano y'ubwenge, hari impano yo kumenya, hari impano yo kurondora inyunga, hari impano yo gusengera abarwayi, hari impano yo kwizera, hari impano yo gukora ibitangaza, hari impano yo guhanura, hari impano yo kuvuga indimi, hakaba n'impano yo gusobanura izo ngirwe gusa n'abafite imbuto. Yesu yaravuze ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo, ntabwo tuzabamenyera ku mpano zabo. Arahari Matayo 27:23, tuzabamenyera ku mbuto zabo, ntabwo tuzabamenyera ku mpano zabo. Kubera kuva Imana yahamagara abahanuzi b'isezerano rya kera, iyo Imana ihamagaye na Satani arahamagara. Uburyo Eliya yahanganaga n'abahanuzi ba Bayali ndetse ba benshi kuruta ab'Imana 450 ba Bayali, agahangana na 400 ba Astarite, agahangana nabo n'abahanura kandi bahanura bikaba. Ijambo ry'Imana yavuga ngo umwuka wera akazi tugane. Shalom bene data, nitwa Rukundo Emmanuel, turi kumwe n'umutumirwa Mpazibirego Pierre. Tugiye kuganira ku mpano gusenga muri rusange, kuri cano gusenga everyday. Hanyuma umwigisha wacu turi kumwe, mbere yuko atangira ushobora kuza gukora subscribe niba utarayikora, ariko ushobora no gukurikirana ikiganiro kugira ngo wimuke mu bwami bw'Imana. Burundi, reka duhe umwanya wacu. Umwanya mwiza, murakoze. Tugiye kuganira ku mpano z'Imana muri rusange. Ni ku rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto 2:12, murongo wa 8 kugeza wa 11, turebe uko handitswe. Haranditse ngo umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi aheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose uwo mwuka umwe niwe ubikora muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Amen. Uwo mwuka wera niwo ukorera muri bo, akagabira buri wese uko ashaka. Ntabwo twakira impano uko dushaka, ahubwo umwuka wera uzi ubushobozi bwa buri wese, niwe umuha impano akamugabira we uko ashaka. Twumvise impano zigera ku 9 zanditswe hari Abakorinto 2:12, umurongo wa 8 kugeza ku 17. Ziriya mpano zikora mu itorero, ariko abantu bakazigabana mu buryo butandukanye. Ni ukuvuga ngo kuko ari umwuka wera uzigaba, azi ubushobozi Imana yahaye abantu. Iyo tuvuga rero ngo impano ku rurimi rw'Ikigiriki bavuga karisi. Karisi ni ikintu wahawe nta kiguzi. Hari impano dutanga mu bukwe, nazo mu Kigiriki ni karisi. Ariko uyu munsi wa none turaganira ku mpano uko zikora mu itorero. Nk'uko mwene data amaze kudusomera, hari impano y'ubwenge, hari impano yo kumenya, hari impano yo kurondora imyuka, hari impano yo gusengera abarwayi, hari impano yo kwizera, hari impano yo gukora ibitangaza, hari impano yo guhanura, hari impano yo kuvuga indimi, hakaba n'impano yo gusobanura izo ndimi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umwuka wera akazi tugabira uko yishakiye. Izo mpano uko ari 9 zirimo ibice 3. Hari impano zo guhishurira, hari impano z'imbaraga, hari impano zo guhumekerwa, impano y'ubwenge, impano yo kumenya, n'impano yo kurondora, n'impano zo guhishurirwa. Ariko impano yo gukiza abarwayi, impano yo gukora ibitangaza, impano yo kwizera ni impano z'imbaraga. Impano rero yo guhanura, impano yo kuvuga indimi, n'impano yo gusobanura indimi, ni impano zo guhumekerwa. Mu bice rero bigize itorero, izo mpano ni impano zubaka itorero.
iruhande rwazo hakaba izindi impano zijyanye n'umurimo cyangwa zijyanye n'ubuyobozi. Impano zijyanye n'ubuyobozi hari impano yo kwizera, hari impano yo kugabura, hari impano yo guhugura, hari impano yo guhanura, hari impano noneho y'imbabazi, hari impano y'ubuyobozi leadership, hari impano yo kugira ubuntu. Zanditswe mu Baroma igice cya 12 umurongo wawo ni uwa 6 kugeza kwa 8. Hakaba noneho n'izindi mpano Imana yatugeneye zijyanye n'imirimo. Hakaba impano y'ubushumba y'umuhamagaro. Hakaba noneho ivugabutumwa. Hakaba intumwa. Hakaba noneho abahanuzi. Hakaba n'abigisha. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo zose bigafatariza hamwe kugira ngo byubake umubiri wa Kristo Yesu. Ubwo noneho rero mu mpano zo guhishurirwa abazihawe barasa. Umuntu ufite impano y'ubwenge, n'ufite impano yo kumenya, n'ufite impano yo kurondora barasa. Izo mpano zikora ku bantu basa, ariko ni impano zigera ku bantu bacecetse. Abo bantu bacecetse kuko batavuga, kenshi abantu bagira ngo nta mpano bagira. Ariko impano z'imbaraga, kuko harimo gukiza abarwayi, hakabamo kwizera, hakaba no gukora ibitangaza, zigaragara imbere y'abantu muri rusange, kuko rubanda zikagaragara. Kuko impano z'urusaku nko guhanura no kuvuga indimi no gusobanura indimi, nazo zigaragara mu materaniro, abantu bakibwira ko ari zo mpano gusa. Hari igihe kimwe abantu bibeshe, umupasiteri akavugira mu rusengero ngo amateraniro narangira abanyempano basigare. Ntabwo ari byo. Umuntu wese ukijijwe afite impano. Mu mpano hafi 25 zanditswe hari mu Baefeso 4:11-12, naho mu Bakorinto twasomye n'hari mu Baroma, nta muntu wese ukijijwe waburamo n'imwe. Utagize ubwenge wahanura, udahanuye wavuga indimi, utavuze indimi wagira kumenya, utagize kumenya warondora. Ariko nono ziriya mpano zijanye n'ubuyobozi, ushobora kugira ubuyobozi, ukagira kugabura, ukagira noneho guhugura, ukagira noneho imbabazi, ukagira no gutanga, kuko no gutanga nabyo ni impano, kugabira abandi, ariko ukagira noneho n'ubuntu. Izo mpano zose mu itorero nta udafitemo n'imwe. Ariko kuko abantu batabwiwe ubusobanuro bwazo n'icyo zikora, abantu bazimwa impano wenda ni uguhanura, ni ugusengera abarwayi, ni ukuvuga indimi no kuzisobanura, izindi bakazirengagiza. Ariko iyo bagiye kugawa umurimo mu itorero, bagiye nko gusengera nyobozi, ntabwo wafata umuntu uzayobora itorero ngo ushikire mu bahanuzi. Harimo umunyabwenge, harimo umuntu ufite impano y'ubuyobozi. Umunyabwenge niwe ushobora kuyobora abandi, narizo mpamvu na Salomo yarabisabye. Imana imaze kwishimira Salomo, amaze gutamba ibitambo, yaravuze ngo ndakwishimiye nawe saba icyo ushaka. Salomo yaravuze ngo kuko wanyimitse mu cimbo cya data, ukampa kuyobora ubwoko bukomeye nk'ubu, umpa ubwenge. Imana nayo yaranezerewe cyane, avuga ati ariko uyu muntu atekereje ate? Abandi basaba ubutunzi, abandi bagasaba kurama, abandi bagasaba gupfa kwa banzi, ariko Salomo ndakubwiye ngo ugusabye impano y'ubwenge ndayiguhaye, no kurama nzabiguha, n'ubutunzi utasabye nzabuguha, kuko wasabye ikintu cyiza cyane. Nuko gupfa kwa banzi uzanesha bazapfa, kuko wasabye ikintu cyiza cyane. Ntabwo rero ubwenge ari impano yo gutererana, ni impano y'ingenzi cyane cyane muri nyobozi. Nta muntu utari umunyabwenge washobora kuyobora iteraniro ry'Imana, ahubwo yashoza intambara. Ese umuhanuzi wamugira umuyobozi atagira impano y'ubwenge, ntateranya abantu? Ese ko umuyobozi agomba kugira gahunda, akagomba kuba inyangamugayo, umuhanuzi yazagira gahunda ryari? Icyakora Bibiliya itubwira ko umuntu ashobora kugira ebyiri cyangwa eshatu cyangwa izirenze eshatu. Wahanura ukagira n'ubwenge, wakora ibitangaza ukanasengera abarwayi, wavuga indimi ukanahanura. Pawulo yavuze indimi, Pawulo arahanura, Pawulo asengera abarwayi. Bigaragara ko impano zirenze imwe zaba ku muntu. Ariko umuntu wese wabyaye ubwa kabiri wakijijwe, kuko ari urugingo rw'umubiri wa Kristo, wese afite impano.
turabaza wese afite impano noneho rero kumirimo imana yatanze kuri kiragice cy'impano ziyagera umurimo tuzita imihamagaro abahamagaye kuba intumwa abahamagaye kuba abahanuzi abahamagaye kuba avuga butumwa abahamagaye kuba bungeri abahamagaye no kuba bigisha abo bose imana yabibahereye kugira ngo bafatanirize abe kuba ku mubiri wa kristo umuvuga butumwa azu murimo we umushumba azu murimo we ubundi ntumwa ishinzwe kwagura itorero y'abantu bagwiriye tutamunyuze mu ijambo narengize igitekerezo cyangwa se impamvu yo kumubaza kuko hano bituma umuntu asobanukirwa n'ibyo yari afitiye amatsiko hari impano nkurikije uko nzumvise hari nubwo usanga abantu bavuga noneho kwera imbuto n'impano bifitanye ihe sano kuko hari ubwo usanga umuntu umubwira uti kutagenje gutya kandi ukijijwe akakubwira ngo si impano yanjye mbese mwarimu ashaka kutugira kudusobanura byibura ku buryo umuntu yakumva ko kutera imbuto takitwaza ngo si impano yanjye mu by'imana yatugeneye rero urakoze bene data harimo imigabane minini eshanu umugabane wa mbere hari umugabane w'impano umugabane wa kabiri hari umugabane w'imihamagaro umugabane wa gatatu hari umugabane w'imbuto umugabane wa kane hari umugabane noneho w'imyuga umugabane wa gatanu hari umugabane w'inzira z'itumanaho muri theology systematique bavuga ngo etape de communication ni ukuvuga ngo hari ukwerekwa hari ukubonekerwa hari uguhishurirwa noneho hakaba no kurota hakaba n'inyandiko zidasobanutse ibyo biri mu mugabane w'inzira z'itumanaho ku buryo ufite impano nawe agomba kugira inzira y'itumanaho imana iganira nawe ushobora kugira impano yo guhanura ari kukirimo guhanura kukaba ari impano ukwayo niyo kwerekwa akaba ari impano ukwayo akaba ari inzira y'itumanaho y'imana n'umuntu ikoresha ariko zikaba ziri mu nzira z'itumanaho zikaba zitari mu gice cy'impano noneho urukundo kuko ari imbuto ibyishimo kuko ari imbuto amahoro kuko ari imbuto kugira neza kuko ari imbuto gukiranuka kuko ari imbuto kugwa neza kuko ari imbuto kwirinda kuko ari imbuto kwihangana kuko ari imbuto izo ngizo wazigira ariko ukagira n'impano ntabwo bigenda mu nzira imwe umuntu ufite urukundo yahanura guhanura bikaba impano mu itorero gukomeza itorero ariko akagira imbuto y'urukundo kugira ngo agaragare ko yabyaye ubwa kabiri kuko imana ntabwo irebera abakijijwe mu mpano ni izo kubaka umurimo w'imana ariko ikigaragaza umuntu wabyaye ubwa kabiri yesu aravuga ngo tuzamenyera ku mbuto zabo niyo mpamvu umuntu wese ategetswe kwera imbuto yahanura agomba kwera imbuto yakora ibitangaza agomba kwera imbuto babivugiye iki muri Matayo 7:22 havuga ko Yesu nagaruka mu bwiza bwe abantu benshi bazitwaza impano bakaza ngo mwami ntitwahanuye mu izina ryawe kugira ngo bajye imbere ntitwakoze ibitangaza mu izina ryawe ntitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe Yesu arabwira aberurira avuga ngo ntabwo nigeze kubamenya mu mvibere mwa nkozi z'ibibimwe kuko Imana yabahaye impano ariko banga kwera imbuto bazikizaga abarwayi batagira urukundo birukanaga abadayimoni batagira urukundo bakoraga ibitangaza batagira urukundo nizo mpamvu Bakorinto 2:13 mwene data arahari avuga ngo nubwo navuga indimi zimegeze kiza abamarayika nubwo nahanura nubwo nagira kwizera kudeplasa cyangwa guhindura imisozi kwimura imisozi nubwo natanga ibyanjye nkabigaburira abakene ariko ntagira urukundo ushobora kwibaza uti mbese umuntu yatanga atagira urukundo ntabwo ari ikibazo ikibazo kinini ushobora kubyumva se none gutanga umuntu atagira urukundo icyo kintu cyasobanurwa kugira ngo nagusobanukirwe igihe wakoze ubitewe n'urukundo cyangwa no kwihimbaza cyangwa se hari ubwo umuntu akora ibintu byinshi ukabona ikintu biteretseho ntucyumva byaba byiza nacyo kinyuzeho kugira ngo urusheho kubikora wumva bihamanye n'umutima kubifite ingororano uriya abantu benshi batanga ntabwo bagira urukundo
harimo bace mu batanga bafite urukundo ariko abenshi batangira ibintu bikurikira hari abatangira kubaka izina natekereza ko ari nabo benshi sibo benshi azabuge ngo mpazibirego ni wubatse kirwa rukuta rw'urusengero ngahaguruka mu iteraniro mfite ibihumbi miliyoni icumi zo kubaka urukuta rw'urusengero abantu bagakoma mu mashi kuko ayo mafaranga yagombye gutangwa na benshi abantu bakagenda abazi ngo ndakijijwe kuko nabarengeye ariko jye nshaka amateka atazibagirana kuri njye kuko urubyaro rwaje ariko ntawe nkunda kuko iyo mfata miliyoni icumi nkazitanga ku rukuta rw'urusengero ntabwo mba nyobeye ko hariho abakene baburaye babiyobese muri korona sindabahari muri korona ibisi benshi abana bacikije amashuri ntabwo ari benshi ngafata miliyoni icumi nkazitanga ku mabuye nturanye nabo nirukana abo ncumbikiye mu mazu si ukubaka izina se baje baravuga ngo mpazibirego ni wakoze biriya cyo fasi ni wakoze biriya iyo rero ntangiye kugira ngo nubake izina nta rukundo rubeho nta n'imbuto y'umwuka irimo icyo gihe iyo ukora kibe n'ibyo urarambirwa kuko bitavuye mu rukundo ariko umuntu ufite urukundo iyo atanga ntabwo arambirwa kandi nta kubarira inshuro aguhaye kenshi umuntu ashobora kuza akavuga ati wampa ijana nkabura miti ukarimo ejo akagaruka ati wampa mirongo itanu ukayimuha akagura miti yagaruka utimwa ejo bundi waraje kugurira miti nugora wagarutse uragarutse kandi nturambiwe se kuko wakoreraga kubaka izina utamukunda soko naniwe soko udafite ubushobozi ariko gusa kuko bidaturuka mu rukundo imbuto y'umwuka rero ntirambirwa izo mpamvu arimo kwihangana urukundo ibyishimo amahoro kwihangana kugwa neza kugira neza gukiranuka kwirinda ingeso nziza ijambo ry'Imana avuga ngo abameze batyo bonyine ni Abagalatiya ya gatanu bakugenda kabiri kugira ngo kugenda gatatu nta tegeko ribahana izo mpamvu bitwaje impano kenshi bibagiwe kwera imbuto Yesu aravuga ati rero ndabareba nuko bazaza imbere yanjye nagaruka mu bwiza bwe benshi bazitwaza ngo barahanuye bakoze ibitangaza kuko abantu babahimbazaga ariko noneho njye warebaga umutima w'ubikora nasangaga atari abanje nyakubaho mpazibirego hari buriya kuko turi ku mpano turashaka kuganira kugira ngo buri wese yunguke kandi kubera ko ari cyo cyigisho reka tumere nk'aho buri cyerekezo cyose dufitiye amatsiko cyangwa abantu bakunda kujyaho impaka cyose dusa n'abagikomoza rebye twari dukomeje n'icyigisho n'ubundi turi kumwe n'umwigisha kugira ngo ubu butumwa bugera ku bantu benshi niyo mpamvu yuzi bimwe mu bintu byubaka abantu urabikoresha ukabibaza abantu ubu ni nk'uko yakwandika igitabo ni nk'uko yakwandika ikinyamakuru ni nk'uko yakora ikintu kizagira ahantu batazagera ni urwego rw'ivugabutumwa ryiza cyane Imana ishimwe hanyuma icyo nari ngiye kumubaza ni impano abantu bashobora kubona ukabona zunguye itorero zunguye igihugu mu buryo bunini cyane bw'ubukungu n'ubundi buryo bwose aragerageza gutunyuriramo cyane ko iyo tunyuze muri bibiliya hari ahantu bavuga besarere ko ni nk'umutwe w'abisirayeli Imana yahumekeyemo cyangwa yahaye umwuka kugira ngo bagire ubushobozi cyangwa bagire impano ngo yo guhanga ku buryo bene ibyo bintu wavuga ati se impano runaka umuntu ashobora kuyihabwa ari uko akijijwe cyangwa se umuntu ashobora guhabwa nk'impano yo kuyobora bikagirira umusaruro abantu benshi ari Imana itanze kandi we umuntu ashobora kuba adakijijwe kuko tuzi nk'abayobozi ku isi baba bayobora neza ukabona umuntu afite umwuka wo guhanga ibintu nka besareri urumva besareri wenda bo twavuga ko bari bakijijwe ariko se umuntu bene iyo mpano ashobora kuyihabwa akungura itorero ariko ukabona yunguye n'igihugu ukabona ibikorwa remezo ibintu birabaye akagira nk'umwuka wo kubohora igihugu cyangwa ku buryo ubona ko bifite uruhare runini mu buzima bw'abantu arabidusanishiriza kuko Imana kuko ari data wa twese hari igihe twakubwira ko umuntu yahabwa n'Imana ubwo bushobozi cyangwa iyo mpano ngo kubera ko ari mu rusengero niba tutamuzi mu rusengero twabimubonaho tukamuciraho iteka aragerageza kubidusobanura kugira ngo bijye bitwubaka mu buzima duhoramo bwa buri munsi urakoze
abisirayeli ntitwavuga ngo bari bakijwe kuko bari abanyedini byabo ubundi agakiza akabonerwa muri Yesu Kristo Yesu amaze kuza ni wazanye agakiza ubundi bari abayoboke b'idini rya Kiyahudi impano rero duhabwa hari izikora mu itorero ariko abari hanze bayobora inzego z'isi nabo barazifite bafite impano ikindi no mu itorero ndaho ntabwo abafite impano ari abakijijwe gusa abakijijwe gusa ni abafite imbuto Yesu yaravuze ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo ntabwo tuzabamenyera ku mpano zabo harahari Matayo 7:23 tuzabamenyera ku mbuto zabo ntabwo tuzabamenyera ku mpano zabo kubera kuva Imana yahamagara abahanuzi b'isezerano rya kera Imana ihamagaye na Satani arahamagara ku buryo Eli yahanganaga n'abahanuzi ba Bayali ndetse ba benshi kuruta b'Imana 450 ba Bayali agahangana na 400 ba Astarite agahangana naho nabo bahanura kandi bahanura bikaba Imana yohereza Mose na Aroni mu Egiputa Imana ibwira Mose ngo nkugize Imana imbere ya Farawo mukuru wawe ni umuhanuzi ibabaza ngo kimenyetso kiri kiragaragara ko mwatumwe n'Imana mujugunye inkoni hasi irahinduka inzoka si igitangaza bayijugunya hasi ihinduka inzoka Farawo avuga ati ibyo ndabimenyereye yahamagaye abakonikoni n'abapfumu n'abacumi bo mu gihugu cya Egiputa cyose igihugu kivuye mu Rwanda 39 buri muhanu buri mucunyi buri mukonikoni buri mupfumu yitaba n'inkoni ye bose baraza bazijugunya iruhande rwa ya nzoka nazo zihinduka inzoka abantu bahera mu rujije batari koko zisa none dukurikira ikihe inzoka igitangaza gikozwe na Farawo n'igitangaza gikozwe n'Imana birambitse hamwe abantu baravuga bati burya noneho ntacu Imana irusha Farawo batagira kwinye none ko iby'Imana iri gukorera muri Mose na Farawo ari kubikora biratinda buri by'abantu bashobora kwigana iby'Imana ariko iby'abantu ntibirane iyo itandukanye ya nzoka y'Imana ya Mose irazisakuma zose nubwo yasaga nazo abantu bagiheze mu rujijo irazimira tumenye ko ya Mose ariyo yari y'Imana ariko ibitangaza Farawo yari yabirangije umuntu ashobora gusengera umurwayi agakira atari mu izina ry'Imana ahubwo ari mwa kwigana nk'uko byanditswe mu bakore ibyakozwe n'intumwa ibice 19:17 ijambo ry'Imana ravuga ngo hari abahungu 7 b'umuyuda witwa Sikewa bakoraga ibitangaza bakarambika ibiganza ku barwayi mu izina rya Yesu bataramenya Yesu uwo ari we si wadusobe ibyakozwe n'intumwa 19 kugira ngo byumvikane neza abatwumva babyumve byakozwe n'intumwa 19 tangire ku murongo wa 11 tugere kwa 17 ibyakozwe n'intumwa 19 duhereye ku murongo wa 11 11 haranditse ngo umutwe w'amagambo ngo ijambo ry'Imana rigira ububasha muri Efeso kandi Imana yakoreshaga amaboko ya Pawulo ibitangaza bikomeye cyane ndetse bashyiraga abarwayi ibitambaro n'imyenda bivuye ku mubiri we bagakira indwara zabo abadayimoni bakabavamo ariko inzererezi zimwe zo mu Bayuda nazo zirukanaga abadayimoni zihimbira kuvugira izina ry'umwami Yesu kubatewe n'abadayimoni ziti ndabategetse mu izina rya Yesu uwo Pawulo avuga terebye warekera nawe ndabategetse twe turemera ko tutazi Yesu ariko twumva Pawulo avuga reka dukore igisa n'ibya Pawulo turebe ko biracamo ndagutegetse mu izina rya Yesu uwo tuherutse kumva Pawulo ari kuvuga
kuko bemeraga ko batamuzi ariko abadayimoni bakabavamo kubera iryo zina badakijijwe biganaga Pawulo babonye ntibigeze bakizwa ntibaraza mu itorero ariko bariganye birashobotse ijambo ry'Imana ngo bakoraga bene ibyo ariko kuko ari iby'abantu igihe kimwe Imana irakurambirwa soma hepfo uko havuga abadayimoni baganira nawe ku murongo wa 14 haravuga ngo kandi hariho abahungu barindwi abahungu barindwi b'Umuyuda witwaga Sikewa umwe mu batambyi bakuru bagenzaga batyo bukeye dayimoni arabasubiza ati Yesu ndamuzi na Pawulo ndamumenye ariko mwebweho muri abande cyangwa se mwebwe muri bande nuko umuntu warimo dayimoni uwo abasimbukira bombi arababasha arabanesha bigeze ubwo bahunga muri iyo nzu bambaye ubusa bakomeretse babibwiraga ko ariko ubushobozi bwabo kuko batari bazi Yesu wari babikoze bigana babona birashobotse bati burya natwe muri yakomeza uyu murimo barabikomeza ariko kuko ari iby'abantu ibya Pawulo byo bikoraho kuko byavaga ku Mana iby'abantu bigana byo biba igihe gito kugira ngo kabaga uheza Satani yo by'abantu Satani yakwemera ko hanura igihe gito Satani yakwemera gukora ibitangaza igihe gito Satani yakwemera kusegera abarwayi igihe gito yakwemera kunavuga indimi igihe gito ariko iyo ari iby'Imana bihoraho babandi rero bakora bigana kenshi ntibera imbuto kuko abikora yigana ntashobora kugira urukundo muri bo kandi muri Yesaya 48:22 kuko aba akiri umunyabyaha kandi amahoro akaraba ari imbuto y'umwuka haravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Iteka Nyiringabo uwo muntu rero wigana ntashobora kugira amahoro uwo muntu wigana ntashobora kugira ibyishimo ariko ashobora kunezerwa ntashobora kugira ibyishimo ni imbuto y'umwuka ariko ntashobora kunezerwa kunezerwa tubisangiye n'abapagani ariko kwishima ni umwihariko ku bantu babyawe ubwa kabiri bera imbuto ni ukuvuga ngo abantu bashobora rero guhanura badakijijwe abandi bagahanura bakijijwe bamwe bagakora ibitangaza bakijijwe abandi bakabikora badakijijwe ariko tumenye ko si twe twisabira ahubwo umwuka wera areba ubushobozi bwa akavuga ati ntazibiregwa akwiye iki Edouard akwiye iki Theophile akwiye iyihe na kanaka akwiye iyihe ntibibuziye ko yaguha izirenze ebyiri cyangwa eshatu bikurikije n'umurimo ukora ariko si wehe utegeka ntabwo ari wowe utegeka ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo wasaba ukayibona cyangwa wenda ntuyibone kuko mu Bakorinto 1:12 ariya ku murongo wa 31 avuga ngo mwifuze impano ziruta izindi ushobora kubwira Imana uti Imana numva nshaka iyi mpano usenze Imana ikabona gukiranuka muri wowe ikabona n'intego uyisabiye ariyo gufasha umurimo w'Imana yabiguha kuko haravuga ngo mwifuze impano ziruta izindi muri Bibiliya avuga ngo aspire au don le meilleur ruvuga ngo ushobora kuvuga uti Mana icyanga impano yo guhanura ngafashira itorero icyanga impano yo gukiza abarwayi ngafasha aba bantu ari impuhwe z'umurimo w'Imana hari igihe Imana yabikugenewe ariko ari urwego rwo kwirarira no kwihimbaza ushobora no kuyibona iturutse ku mwanzi ikaba isa na za zindi zo kwigana icyo gihe nta mbuto wakwira izo mpamvu usanga bamwe basengera abarwayi bakanabakoresha ibyaha abandi bagasengera abarwayi bagakira bakabishuza amafaranga ukagusengera ugakira wari urwaye kaza kukwishyuza ntiwe kuko ntacu uri kwibaza narapfukamye amavara akoboka ndagusengera urakira none uracecetse akishuza utamwishura mukangana
kuko yakizaga abarwayi atagira urukundo, ntabwo yigeze yishimira kukira, ahubwo yakoreraga ibiguzi. Sinzi njye nkurikije nasobanukiwe kandi n'abatwumvise basobanukiwe, kuko impano Imana ishobora kuyiguha atari ukuri umuyoboke w'idini gusa cyangwa atari ukukijijwe. Iyo mpano Imana ishobora kuyitanga. Icya kabiri numvise ni uko n'umwanzi ashobora gutanga impano cyangwa ibisa n'impano kugira ngo ajijishe itorero cyangwa abari mu murongo w'agakiza. Hanyuma buriya ngo Abisirayeli twumvise ko nk'uko umwigisha bitubwiye bahabwa uriya mwuka wahanze kuri Besaleli ntabwo ari ukubera imikirizwe, ahubwo bari abayoboke b'idini ryabo cyangwa se nk'uko wayoboka indi myizerere ariko urumva ko ntabwo ari agakiza. Aho ngaho abantu babyumve Imana ishobora kubitanga kubera akamaro. Hanyuma ikindi numvise ni uko umuntu ashobora gusaba Imana impano bitewe n'inshingano afite, akavuga ati njyewe ngiye kuyobora Abisirayeli umpaye ubwenge uyu mukumbi nkawuyobora neza, ngiye kubohoza igihugu, ngiye guhindura ubukungu. Imana ishobora kuguha iyo mpano kubera akamaro umariye abantu. Urebye cyangwa ati mpaguhanura igice ngeza ku butegetsi, hanyuma ngira icyo mbabwira ibigiye kuba ndebe ko bategura. Niyo mpamvu urumva ko kuyoboka Imana gukizwa bituma ahubwo natwongereho kumenya ngo ni ryari izi mpano zinkoresha imirimo njyewe nzaherwa ingororano. Hatanga umusanzu wanjye muri izo mpano, ariko nkaba mbizi neza ko izi mpano ndimo gukoresha nzazibonera ingororano ngeze mu ijuru, kuko twumvise ko hari ibintu ushobora gukorana neza cyane abantu bakakwishimira ukaba icyamamare ariko ukaba utabona ingororano. Ngira ngo none nizihe mpano nakora nkaba mbizi ko ngeze impano nazihitamo cyangwa se nabigenza gutya hanyuma ntibizarangire hano na wa mugabane wa kabiri nkazawe. Nta mpano zishobora kuguhesha ingororano zitakorana n'imbuto. Akaba kumve neza ugaceho n'umurongo kugira ngo babyumve ko impano n'imbuto bituma njye nzabona ingororano z'imirimo nkora. Nta mpano zishobora kubona ingororano iyo zidaherekejwe n'imbuto. Kuko ntabwo Imana itangira ingororano impano zitangira imbuto. Ni ukuvuga hariya mu Bakorinto wa mbere cumi na bitatu avuga iby'urukundo, ibyo guhanura, ibyo gukora ibitangaza, ariko umuntu atagira urukundo ababaye ubusa. Sasome Abakorinto ba mbere ntaca bari cyo bice cumi na bitatu murongo wa mbere aravuga ngo nubwo navuga indimi zimeze nk'iz'abamarayika, nubwo nahanura, nubwo nagera kwizera kwimura imisozi, nubwo natanga ibyanje byose mu buryo bwo kubaka izina nkabigaburira abakene, ariko ntagira urukundo bibibaye zero. Ubwo icyo dukora cyose tugiherwa ingororano iyo giherekejwe n'imbuto. Nizo mpamvu Yesu yavuze ngo abanje muzabamenyera ku mbuto zabo. Wari ukwiriye guhanura ariko ukagira urukundo, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo udakunda ntabwo azi Imana, kuko Imana ubwayo ari urukundo. Yohana ya mbere kane umurongo wa munani ni kwavuga udakunda ntabwo azi Imana, kuko Imana ubwayo ari urukundo. Ushobora kudakunda rero uhanura. Reka yatwongereho akandi kantu. None se umuntu udakijijwe kugira ngo, kuko hari ubwo umuntu yakirara akavuga ati si ngombwa ko nkizwa kuko nawe ibyo nkora ibyo ukora nanjye ndabikora, nanjye ngira neza iyi mirimo mukora, natwe dufasha abakene, natwe hari ubwo tunayibarusha, kandi nta mpamvu mbese jye numva nagakijijwe kubera ko wenda ibi bintu ntashoboye kubikora, ariko sindoga sinica sinsambana. Kugira ngo njyewe nk'umuntu cyangwa nk'umuntu ku ruhande udakijijwe ni iki cyatuma akizwa? Kugira ngo mbese ni iki cyatuma? Sinzi ukuntu nabivuga ariko byumvikane neza ko ntabwo bihagije gukora bene iyo mirimo udakijijwe. Abantu benshi barabyitwaza icyo kintu njyewe kuko nagaburiye abashonji nkaba narubakiye abapfakazi ntari umukirisitu, ntabwo Imana izabimpembera. Ijambo ry'Imana rivuga ko ntabwo dukizwa kubw'imirimo twakoze, ahubwo icyo twise impano twavuze karisi kwari ubuntu. Abaroma gatatu murongo wa makumyabiri na gatatu aravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, ahubwo dutsindishirizwa n'ubuntu Imana ibiduhereye gusa kubw'ubucungurwa bukorerwa muri Yesu Kristo.
ubwo rero ni watuza kanwa kawe Yesu Kristo ari umwami ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye nibwo uzakizwa rwa ngo nta andehora inyuma y'izina rya Yesu ntubasha gukizwa nubwo waba utanga kwemera Yesu nibyo biguhesha gukizwa Imana ikakwemerera impano ariko waremeye iryo zina kuko muri iryo zina niho dukirizwa kandi na Yesu yaravuze ngo ntabujya kwa data na mujyana uwo nguwo aratanga imigisha abona y'ibyo yatanze ayishurwa kiri ku isi izo zandirwa bavuga ngo kora neza wigendere ngo ineza urayisange imbere umuntu nafashije abana be bazanyibuka turi hano ku isi ariko ntabwo bazabuha ubugingo ubona gabi iyi nka ntabwo bizampesha ubugingo abana be bazanshima bazancumbikira bazagabira abanje bazafasha abanje bankomoka ariko ntabwo bizampesha ubugingo abapagani babyiratana barishuka bagomba kwihana bakemera Yesu Kristo umwami n'umukiza bakatuza kanwa kabo bebe ko ari abanyabyaha Yesu Kristo ari umwami bakizera mu mitima yabo ko Imana yazuye Kristo mu bapfuye bakabona gukizwa umwigisha wacu urakoze turimo twerekera ku musozo turagira ngo ugire ikintu usigarana muri wowe cyerekeranye n'impano n'imbuto no kubikora ukijijwe cyangwa udakijijwe igikuru muri ibyo gishingiyeho ibyo byose nuko waba ukijijwe kuko twemera ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi niba tutarahozeho tukaba turiho kandi igihe tuzaba tutariho noneho tuzajya niba twaranyujijwe hano no kugira ngo hazatugeze aho tujya reka iki kintu kindi yongeho cy'uko gukizwa ari ngombwa abari ibyo byose byaba bishingiye turasoza dusengera ariko nawe uca umurongo ku cy'ingenzi kuko iyo dukora byinshi hari ubwo bagirwa icy'ingenzi hanyuma ikindi uzirikane ko aho wabura hariho hose Imana yaguha impano kugira ngo urangize inshingano neza ariko igikuru ni uko hazabihererwa ingororano ndatekereza ko kuko niba ntibeshya umunsi Petero yabajije Yesu aramubwira ngo mukiri mu isi abagize ibyo bateye umugongo nzabakubira inshuro ijana ariko yongera ngo n'ubugingo buhoraho rero icyo nicyo cyatuma mvuga nti izi mpano twazikoresha ariko twanakwimuka tugiye mu bundi buzima tukazabona umusaruro wa za mpano n'imbuto kuko imbuto zonyine nako impano zonyine zidafite imbuto batubwiye ko ari ikintu kitari cyo izi mpano zigendana n'imbuto rero twaha umwigisha wacu ariko tunamushimira mbere y'uko tumuha umwanya wo kudusengera dusoreza hanyuma ukora subscribe usenga everyday hari abigisha batandukanye mu gihe gitandukanye bitewe n'igihe urimo uzajya ubona n'ibindi bintu bikubaka cyangwa se bigufasha kugira ngo ubashe gukomeza muri uru rugendo murakoze cyane dushimiye abantu bose bakurikiye bazakurikira iki cyigisho rwose kizabagiraho kibakura kinabageza ahandi kandi tuzabisengera kugira ngo kizagere kuri benshi cyane na kameramani wacu arakoze Imana imuhe umugisha basante murakoze tuguhaye umwanya ushobora guha abantu inama ariko wanarangiza ukadusengera inama nageza kuri bagenzi banjye badukurikiye niba uririmba uwo mwuga ukore neza nugira urukundo uzabihererwa ingororano niba uri diyakoni bikore neza kuko bikwiye uzabihererwa ingororano niba uhanura bityo bityo niba ukora ibitangaza niba werekwa ibyo byose ubikore ariko wibuke ko ijambo ry'Imana rivuga ngo uri muri Yesu Kristo abari icyare mwigisha ibya kera biragenda wihanura wiba wivuga indimi wambura witanga kubwo kuba kizina kuko no kugaba ni impano ahubwo bikore ufite urukundo noneho rero Yesu nagaruka mu bwiza bwe abakoze umurimo bose nasanga bareze imbuto abajane mu bwiza bwe Imana yacu idusange kuri nimero mushobora kuduhamagaraho ababyifuza nko kubaza ibibazo ni 0 7 4 0 7 3 5 subiremo 0 7 4 4 0
karindwi zeru gatatu gatanu ku byerekeye impano z'umwuka n'imikorere mu itorero. Ndangije mbasabiri ku Mana kugira ngo umuntu wese wumva ko yahawe impano nyabuna senge kugira ngo zirusheho kwera imbuto kugira ngo Imana ibashe kumwemera mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina.